Man, igihe yamereye mbabwire, man, Emi, byose nabi. Akoze mwaretse mwabashenze. Teye kagukubite. Akoze wanjye, umva nkubwire, wikubita umugore wanjye, gera wikubita umugore, man, wikubita umugore wanjye, cucu, basi gatoreko, basi kubita ingegera, kubita ingegera mwa, basi gato wanjye, cucu, basi gato, umva nkubwire, burere ibintu by'ubucucu, ako burere, reba, reba wanjye, cyangwa uninjiza amana banjye nyiza. Niba urambiwe abafotogarafi bakwicira gahunda, utagishaka amafoto n'amashusho atizihiye ubwiza n'ishema ry'uwuriwe, gana Team Kwizera. Umurava n'ubupfura birabanza mu kazi kabo, kandi gukorana na Team Kwizera uba wizeye ubwiza n'ibyiza mu bunyamwuga mu gufata no gutunganya amafoto n'amashusho mu birori byawe. Team Kwizera bagukorera live streaming, maze abantu bawe batabonetse mu birori, inama n'ibindi bari kwitabira bakabikurikirana bari aho bibereye, nk'aho bari kubikurikirana biri mu cyumba cy'ibiganiro by'aho. Abagabo ahubwo se reka manze nkwibariza, gutandukana n'umugabo ukaba utangiye kubyibuha gutya bimeze gutya? Yafataga nabi. Rahira. Ni ukuri, yancaga inyuma name vitamine no kwivuza. Cameraman, mpindukiriza kamera hariya ku mutsumirwa wanjye, uravugisha. Abugesha ukuri. Reka nguhe ikaze, dore umutumirwa n'ubona guhuje nawe. Uyu we. Uretse gato, man, uretse. Igihe yamereye. Mbabwire, man. Emi, byose nabi. Akoze mwaretse mwabashenze. Teye kagukubite. Akoze wanjye, umva nkubwire, wikubita umugore wanjye, gera wikubita umugore, man, wikubita umugore wanjye, cucu, basi gato, basi, ariko nawe uretse gato tamara tuganire. Akose muretse wanjye, gera akose, akose. Wahereye uya. Uretse gato, man, akose ndebera, man, tuza gato, man, tuza gato. Urugo rwanjye. Tuza gato tumaze tuganire, tuza gato wanjye, gera tuza gato. Uje hano mu kiganiro uje gukora iki? Gato tumaze tuganire, uje hano uje gukora iki? Abana banjye bari. Akose buretse wanjye, cucu. Uyirukanye wanjye Ase wowe. Buretse, nta wundi mugabo afite wanjye, kimara. Uyirukanye wanjye wowe, uyirukanye. Cameraman, dutabare, ma, cameraman, cameraman, dutabare, mbara mbabwira. Aranyirukanye. Uretse nawe gatoya, uretse nawe gatoya, reka tumaze dufate umukopoze, uretse dufate. Cyangwa ari wowe unongeye umugore? Ntabwo njye mutunze, man, uretse gato maze nkubaze ikibazo kimwe munsubire. Nta suzuguro. Uretse, uje hano gukora iki? Njyewe Ehe. nari kugira ngo muze n'umugore wanjye. Ehe, niki kiguteye ko turwana ino ntambara? Wewe, ukuntu mfashe nk'umugabo, nubwo nabaye imbwa, ariko nubwo Uracyari byageze umugabo kuri wenyine, mwarabyara. Ni umugabo. Mwanasezeranye. Numva. Reka gatoya manze nibarize. Nyamecece wanjye. Mureri. Karame. Mureri, uretse gato namanza nkubaze, mani, nimba uhuye n'umugabo wawe, ariko wacu, ako se wacu wabare, ako se uri mu biki, mwana? Barasambana. Mani, baramutavuna zino ntebe, baramutavuna zino ntebe. Uretse nayo gatoya. Niko. Tubanze tuganire. Niko. Ubundi kamanze nkubaze, ubundi wowe kuje mu kiganiro? Iyo mbwira ko Ako se wagabanyije amagambo, tukamaze ukabaza uno muntu hano, ibintu biracyanuka gute? Ngwino hano, ngwino, hagarara hano, hagarara, mani, metero, jya hano, jya hano, jya hano tuganire, hagarara, mani. Ushaka kurwana, njya nakureka bagukubite. Dore bavuze ko umaze iminsi utarya, genda nakureka bakaguhuma. Ati kamaze nkwibariza, nimba ubonye umugabo wawe bwa mbere ukatuzana induru zimeze gutya, ugashaka kurwana, bubikumariye? Nuko yanyoboraga. Ni ukubera ko nta kintu amara, iki ni ikirindi. Ni ikirindi ry'ibisobanuro Ni iki? ikigoryi n'igitandatu kidafite 15. Uretse gato, uretse wanjye, geraho naguha, uretse gato, mbare kuba nk'ututse uri umugabo mugenzi wanjye, uretse gato, hano hari Ubifitemo uruhare. Uretse gato, igihe nta uruhare mbifite. Abirugira. Ni njye waguhamagaye, niwe wampamagaye. Kuba naraguhamagaye, nzi ko byose mubikora. Ibihe se? Ibihe aho utagiye no gufuhira umuntu mari kari bino bintu bitanarimo? Reka, n'uwanjye. N'uwawe nyine, uretse gato yamanze. Reba, ashaka kunkubita. Uretse gato nyine. Ndagukubita nyine. Mbasifure, mbasifure. Oya. Mbasifure. Ntahita amwica. Mbasifurire. Afite inzara yo mu maguru. Burera, mbasifure. Wowe ufite inzara yo mu Oya. maguru. Ahubwo se nkawe yibonye nk'umugabo wameze gutya, ntagererana n'agaciro, bose ugomba ko wanamukunda, mwana. Nyine ni kumukunda, namukunda. Reka reka, ukuntu kimeze. Ntabwo ugomba ko n'umwana Gisigaye yagukunda, mwana. kimeze. Ubwo umaze guhaga imitsi, nasize imitungo yanjye. Kandi batubwiye mu kiganiro ko imitungo yagurishije. Nagurishije isambu imwe. Sinabikubwiye si nguyu? Ehe. Isambu imwe. Yego. Mubwiye ko niyo kwishyura amadeni. Yego. Mubeshya, ariko hari ibyo namusigiye ari angana gutya. Ugurishije imitungo. Yishwe abagabo turi imwe. Ibaze ngo ugurisha umutungo warangiza ukajya mu ndaya ukajya wose mukozi wawe muracyari kumwe. Nese ngewe ibibazo byambayeho nkaba nyiri kumwe nawe. Siyo mpamvu naguhamagaye ngo umuze nawe. Burere wakubise. Burere wakubise. Burere wakubise. Burere wakubise. Burere wakubise. Wamusaza njyasurukunde. Umva mubwire. Wewe wamusaza bamubwira ma. Uretse gatabanza mubwire. Kubita ibyegera mwa. Uretse gatwagicucunguke. Uretse gatwagicucunguke. Burere ibintu by'ubucucuru. Akuburere reba wajya cyangwa uninjiza amara banjye. Nizo mari wachimara. Yewe data we. Yewe data we. Ruhane pose. Burere njye reka maze nkubaze. Njye nawe tuguheke. Wowe urashaka kunsubiza umuntu ashaka. Ararya imitungo wabyumvise. Ariko reba umugabo muciye umugongo. Umugabo muciye umugongo n'inzara afite. Mani bro ihangane ma. Maze imizigaye narya. Ihangane basi wena n'icyo wakoze. None dore ibyo mumuremye. Umusore asezeranye nawe iki? Nanze kuvanamo impeta n'indanganya ziri. Yesu ngenda cyayifite. Nawe ariko arayambaye ma nawe. Gusa mukubita ariko mwari w'imukuru. Naye ndayifite. Umugabo w'imbwa mwa. Ugiye kuri imbere y'itangazamakuru. Nanjye ndayambaye. Atari wowe, atari wowe. Atari wowe. Ako nkubaza ubu nk'igishirwa abandi bagabo nizi. Ako uyu mugore wowe urabona kurameze nk'inkuba. Akoreka nkubaza. Ubundi mbere mushaka yarameze gute? Yaritondaga. Yaritondaga. Asubira muciye inshuro zingahe? Emi ntabwo byo kubona buretse gatoya. Ntabwo nabishobora, ntabwo namenya kubibara. Kamera mfatire neza ino video. Buretse gato. Urametero nziza ushobora no kuza twahita twirukanka twebwe. Nabonye meze nk'isasu. Gutya. Hagarara hanga wenda basi. Meze nk'isasu ibintu byose ni intambara gusa. Hakoreka manze nkubaze. Uyu mugabo uze ko mukundaga bwa mbere. So wakuye mu busugi? So wagusugiye? Yewe. Ikibazo ufite ni iki? Ikibazo mfite nuko yanciye inyuma akagusha n'imitungo dufite. Ko nguhamagaye uretse gato ko nguhamagaye nguvayo hano mwicare mu biganireho mufate icyemezo kizima mwumvikane intambara yizanye gute? Intambara nuko jewe ntabwo wampamagaye ngo ninze wambe ntugeze usobanurira ikibazo. Ariko nyina kubwe ko umuntu abonye ikiganiro cyawe akakanimera wari wese. Ngo yaraguhamagaye kuri nimero zawe twashyizeho asanga warabigorotse. Imana ndemeye iki koko? Imana ngwino hano nawe ngwino hano. Igica Imana buye ndemeye iki koko? Imana ndemeye iki? Wa mugore kubizi ko ngukunda. Nibaze umuntu umwe byabaye wa mugore koko. Reba kureba undi mugabo usabye imbabazi. Wewe waciye bugufi ariko ureba undi. Babarira we. Mukubita ntacyo kuko ari umugabo wawe wese uragera bigeze. Ruzakugitse. Aho wowe nawe umukubita ariko gatoya. Yakavurure. Muri no mu rugo ashobora kubita gahoro. Kubita cyane turese. Kubita cyane turese. Babarira abagore mwese we ntago bizongera. Ntago bizongera. Ngiyi we ngiyi babarira. Umugabo ariko iwe umugabo. Tata we ariko se ntibagute ko jewe namubonye nta rwo turatanda. Nese muratana imitungo wagurishije wayigaruye. Tuzongera dukore. Nicyo mushinzwe. Ngwino mfate n'amarira y'uyu mugabo nukuri. Icyo nicyo mushinzwe muduhuze. Ngwino hano kameramani ngwino hano muduhuze. Rahira vugisho. Muzakumbwire wenda nsinye ariko umugabo wanjye. Usinye kise ibintu warabigurishije. Ase ni nk'ikibasi mwibukira. Nawe uri kundimira mu mukingo koko. Oya ngiye turi kuganira. Ni nk'icyo ubibikira ku mugore wawe cyatumurira bingana. Ngo wanjye amesha agaciro. Nubwo umuryango nawo warandekuye ariko umugore wanjye ntambabarira yongera muze n'umuryango. Ariko se ubundi ikosa ryo wakoze rigatuma umugore wakwanga ariko atari arakutubeshya ngo wasambanye n'umukozi nkiriye. Ko ntabwo wasambana n'umukozi ngo umuntu ahita kwanga. Ntabwo wasambana n'umukozi ngo umuntu ahita kwanga. Umuntu yaraje umugore araniranya nawe ariko atari yo ndaya. Nawe mugongo se ndagira impuhwe ziki? Ntabwo mperuka kurya zimeruka koga mwanange. Abakunzi bacu mudukurikiye nukore kw'Imana gukiza aba bantu abari intambara abari ibibazo Yesu nzi ko nabikubwira. Aho Ariko se kuki mwumva ko ibibazo byose mwabijyana muri RIB? Atari RIB. Ariko umuryango urunga. Hohese. Akurika manze mubaze. Kurasigaye ameze. Umuryango aneranya n'umuryango mama nawe mumera wose. Kuki umuryango yatageze ngo bijye begwa mama yarambwiye ngo mugihe nanze uyu mugore nawe wagira ngo yamuroze ariko ze. Nese kuba kumugura wawe yakuru. Bana mama uko mama urabizi umubyeyi akunda umwana we. Ariko mama yavuze ngo mugihe nateje uyu mugore umukazana w'agaciro ngo nzagere nangare ngo nzapfe gutyo. Yewe ugomba gupfa warwaye. Akose wowe baretse gato ntabwo baretse gato mana hari ikiganiro cya mbere twakoranye nakubwiye ngo mana abantu baryamanye abantu bikubanyeho ntabwo bakagombye kuba basezerana gutya. Ariko murabizi ko muri imbere y'itangazamakuru muri imbere abantu benshi baraza kuza kubareba kino kiganiro kirebwa n'abantu benshi. Abantu benshi ariko genda nzi ko ari umuntu wabonye ugomba kumaza amarira yandijije. Nanyubayire ubona ko tufitanye umwana abana wenda. Uzabyara abandi we. Uzabyara neza kubizi ko ndi umugabo wawe isezerano. Aho mama bare twicara we ntabwo twicara. Sigaye ndagukiraro. Urashaka uzarere mu kibuni. Oya mumbare twicara. Ariko harajyamo metero. Harajyamo metero. Kamera mama mfatire. Twicare tugire gutera. Twaba ngo twicare tuganire gato. Tuganire ngo iki? Babarira basi bicara aho ngaho. Wenda kubwira we ntabwo gira isoko. Ariko se tuze basi kubwira ijambo ryanjye. Akamanura amwe ijambo ryanjye. Ariko bazo umuntu w'engineer. Imyaka mfite akaba ameze gutya. Nani ahubwo nakaguru ndakavuna. Ndebe. Nakaguru ndakavuna kakubitwa n'inko. Ujye yakoresheje urukweto hasi. Washize urukweto hasi. Kuno kwa yadukumbira abandi bagabo mba nkwishe. Ntabwo mwakavuna ukagenda. Wa mugore kuko waciye inkoni zamba. Naho vugishwa. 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 Kose mukuru tuganira kose mukuru. Vugishwa mu metero mana shize mu metero. Vugishwa nombe. Kamera mwana nijirane mwana nijirane migenge nkangana nawe. Vugishwa. Akose murekure ariko murekure nyine tuganire. Akose mureke tuganire ibintu bizima. Bigo twaye ko tugiye kuganira. Mwana reka basi ndabura umumbwira. Oya garura gutya bari kunyica bari kunyica basi nacyo. Reka tumanze tuganire ibintu gato. Nawe wivanga vanga reka tumanze tuganire. Wigeze ukunda umugabo wawe? Namukunze ntabwo ari wambyara umwana wawe. Sawa ukuye mu busugi? Yewe. Niki cyatuma wanga mwana umuntu gutya mwaryamye? Naramwanze kuko yaramemukeye. Sona muke. Wigeze n'ijyango mwagira? Uzi abantu bambaranye ibisabune bavuga umukunda n'iteka ryose. Yego birumvikana. Ariko jye naramuhaze namuzinuka. Wena ngo nurusike nkume n'ingasi. Cyangwa n'ubundi wamusanze aryamanye n'umukozi no kumwe umwana zigangana. Ako si nawe tuze ntabwo muhora mugana kuri telefone. Aya yangana ati umwana uzahaba. Uno kimeze. Mwana nguriya mwirinde. Asema reka bari atamwibariza. Ntabwo ugeze mutekereza ko yabaguca inyuma. Oya ntabwo nayimuketseho. Kuko yabaga ari mu mirimo ye nanjye nkajya mu yanjye nkataha. Hasi waganiye neza ugakora ubucucu aho ngaho. Ubucucu ariko wowe ari wowe mubanze mushakire. Akora tuganire nyine neza musabire imbabazi. Tumushakire icyo kura. Oya arabivuze. Ndufite. Ariko ntabwo mushatse wa mugabo burya umugabo bawe. Rero reka nkubwire. Ushaka nkugurire iki isanduku? Iri. Nkugurire iki? Ipantaro. Ntabwo nafata udasubiranye. Akirabarize zanjye basi. Ntabwo nafata udasubiranye. We n'umurambo wawe nshaka uzahagurukira iwanjye. Hasi. Burya umugabo rero, uwo mugabo. Wa mugabo byo kurya. Rero cyariba. Yamugurira ibyo kurya. Akose none nyagasi. Yamugurira ibyo kurya. Akose reka mbibwire. Akose wabonye. Akose ni nguba. Watsibye ibintu. Wacucu warumva ibintu. Mugurira ibyo kurya nge. Yamugurira ibyo kurya. Mugurira ibyo kurya. Uriya mureka nitahire bwiranye nitahire. Aho yari mu kiganiro man va mu kiganiro. Mu kiganiro basi. Reka ve mu kiganiro man reka ve mu kiganiro. Reka nitahire. Indaya ariko sinyo aracija mu kinara kwimwe mu bana nafashe mu muhaye indaya. Mweze mwabaye. Man va mu kiganiro man va mu kiganiro za. Mweze mwabaye abakire. Kamera. Bone mugurire ibyo kurya. Uri kukupa kamera. Uri kumva mugurire ibyo kurya. Kamera man yaje ibintu by'ubucucu nk'ingu utangiye kuzana muri iri. Urava mu kiganiro cyangwa umugabo wawe ave mu kiganiro. Uricara cyangwa wicara uva mu kiganiro. Yicara se uri kumva ngo mugurire ibyo kurya kugira ngo. Rongera kuzana ibintu byo kurwana. Tubirangiza tuva mu kiganiro. Uricara hari. Mani umugore agukubita kuko nawe ukemera. Musemeye mwajyaga murwa. Reka. Ntibyigize bibaho. Ariko aho Aho iyo nyemaze ko yanagusobanurira kugira ngo unyunge nawe. Naho ngaho byahise bihera atangira yanyubaho. Njya no kuhava kugira ngo niyo saba umwoshye. Yaramaze gukumfatana n'uwo nguwo abikeka arangije nabwo ibintu byo kunkubita. Nibwo nahise mfata umwanzuro w'itangira hote. Numva ntsira Rwanda. Kandi urumva ko mu kiganiro cya mbere watubeshye. Ntabwo nababeshye ibyo navuze ni ukuri. Urumva ariko ko wamukubise. Oya uretse gato manze ntera intebe mana zo manze. Ni umugore ni isasu ntabwo mubona. Inkuba. Inkuba. Ariko se wanditseho ukabyara. Ibi byo umaze kungaburira mumaze kungurira mbibasubiza. Bibizana. Mbibasubiza ndabiruka. Ndabiruka. Nge ndabiruka. Ndabiruka. Yembe uri kutwunga nawe uri se cyangwa uri musaza cyangwa uri data nawe bibyo duherehere. Njyewe bwa mbere twakoranye ikiganiro sibyo? Nakubwiye ko ngiye shaka umuntu uzampariza amarira yiwe ntabwo ushaka kongera kumbabaza n'ikindi gihe. Ngiye kwishakira uzampaza agahinda wanteye. Njyewe ntabwo nguhamagara arambwiye ngo muraziranye ngo hari mu cyageganiro mwakoranye ngo uzansaba imbabazi. Njyewe ndapfukamye napfukamye mvugamisha amavi y'umutima. Amara mugabo nubwo atemba ajya mu nda ariko njyewe ndi gusaba imbabazi. Urushako ni imikino kaba karongora indeshyi. Yo mbimenya. Kugira naho umugore atinyuka kankora mu bwanwa. Hano turi kuganira kugira ngo twiyumve. Nakubwira ngo ntabwo batubwiye mu byiza no mu bibi. Nuzana amahane hano haguruka mu kiganiro uve mugare. Mu byiza no mu bibi. Keza no mu bibi. Warabikoze se? Nabikora se ngeri kurya n'ibinyunguti. Niko yabaye ukabyara we ndore. Warabikoze. Kumaze no kuba keza. Hari akarema kavuga ngo Sofia we ngo kuki mbibonye umaze kugenda ko ari mwiza. Namusegeye iki? Yego sha. Ariko urugo rwayo maze gutera imbere. None nambaje nuko abana banje makuru yabo banze kubimbwira. Ahubwo ngo kuri telefone muravuga ahubwo ukuraho amayinite. Ntabwo mvugana nawe rega kubera hari igihe nira babafuye nabo baranyirukanye nahongeraho kurara. Ubwo se bambwiye ngo ahubwo si uyu munsi ndarara he.